mwana fu gogo bamwishute. Afata akanyundo gato cyane kabugenewe akagakubita mu mutwe wa papa wapfuye, ariko akabikora buhoro, akabikora muhamagara mu izina mwijwi riranguruye. Ese gogo utarapfa waruzi iminsi umaze cyangwa waruzi usigaje? Nzi iminsi maze ariko sinzi nsigaje. Ubwo se wibwiraga ngo uki bataraguhanyuka aho ngaho mu Bugande? N'ubundi abantu bazapfa nta wuda. Every day I need the Burundi of Jesus. Every day I need the Burundi of Jesus. Because he is good, because he is good. Every day I need the Burundi of Jesus. Abantu nyabano barapfa hagasigara ibintazi. Bamwe bakubwiraga gutyo. Uko ngo ari ukunyaha mbega. Imana yaragutoranyije gogo. Imana yaragutoranyije. Bakavuga bati umwanya murumuna wawe yapfuye yaba ari wowe uza gupfa, akaba hari uko byibaza nkavuga muri njyewe nibone y'ibingibi biza kubaho akaba ari we wasigaye. Nyamara uburyo bampinga banansuzugura niwe bari kuzajya banamutinyira noneho uko yaremwe bakamwubahira uko yaremwe, ntibari kuzajya bamwikoraho nk'ibyo banyikoraho. Nkavuga nti ndamutse nanapfuye mvuye no mu mubiri ntinava mu mubiri ukomeze gutya abana abandi ni muri make ababyeyi banjye ntibaragiye, ari uwo witwaga ngo ni muzima aragenda ndasigara gutyo. Ntiyaza gusigara wenda yari kugira n'icyo asiga inyuma nk'uko bansize ababyeyi. Muri make kubera gutotezwa n'abakoreraga n'abo wabagamo byatumye wifuza no gupfa? Nkavuga yabaga navaga no mu mubiri wenda baruhuka bo bagasigara amahoro uruhande hanze. Kandi yitwa ngo hari uwo bari barahuye mbega. Uravuga nk'umuntu wishakaniye na gogo akaza no kujya hanze mu bandi bagore, ese ubwo umufasha wamugira ute? Umufashe namugira nese nabimukuramo namwica se reka da nubundi se nabimukuramo. Ubwo nuko mbega ubyakira nk'ikigeragezo cyawe ukabisengera nk'ikigeragezo cyawe ukavuga uti Imana umfashe muri ubu buzima. Birumvikana. Aho se gogo ubundi utambeshya ubona imyubakire cyangwa se kugira ngo wubake urugo rwawe neza rwa gogo n'umutware we byagenda gute, byasaba iki kugira bigende neza? Kugira ngo bigende neza ariko jya unamanura, jya ufatana ka fanta usomeho komeza ufungure kugira ngo bigende neza. Ubundi iby'ingenzi mbere na mbere ni ibitekerezo, ni mu mutwe. Ni mu mutwe ukagira nanone imbaraga ukaba wabasha gutekereza igitekerezo kizima cyubaka nkaho wakibeshya. Ukabasha kubishyira imibare ku murongo ntaho wakibeshya. Ese buriya ugereranyije gogo ni nk'amafaranga angahe wakoresha mu rugo nko ku kwezi ugereranyije? Urahahira umugabo nawe murarya mumeze neza bitewe n'imibereho yanyu n'ubushobozi bwanyu. Hariho abo usanga batunzwe n'imihahire mbega bajya bahaye. Hariho n'ababa kandi warahinga wenda ese uzi guhinga gogo ntumbeshye? Oya vugisha ukuri. Ibyo mba numva nashobora kugerageza wenda uramutse uhinze iyo ntabire nanjye nkakujya imbere aho nyisiri banze imvura yaguye ntibyananira utera intabire nyitera ntibyananira ko akavura kaguye hameze neza yoroshye iyo najyamo cyangwa se wenda imyaka yeze ibyo bigejeje mu gihe cyo kuba byabagarwa nk'ibyo bishyimbo. Kubagara nabyo urabizi? Nagerageza. Ibyo byose ariko urumva ni uturimo tw'amaboko. Urumva ko usigaye uzi uturimo tw'amaboko twinshi. Burya n'ubuzima umuntu agenda acamo. Hariho igihe buguha amasomo bukakwigisha ukagira ibyo ufata
bitewe n'uburyo ubayeho. ese gogo nkanjye nkunda abakobwa bafite imisatsi miremire myinshi gogo ushatse umugabo akagusaba kudefriza wabigira uti hoya imana zabimfashemo rwose ibindi niba ntarigyoheje ndi inkumi nziryoshye ndi umukecuru hoya zaba bindindi ibyo ngibyo nibitajya binjya no mu bwonko ntabwo ujya ubyumva sinjya mbitekereza ese gogo ntabwo wadefriza wenda byo mvuze ngo ngiye na defirize uwo musatsi mworoshya gutya ariko biriya bimeze bimwe bimanuka bigwa hano nk'ayo makamba nibera amakamba ibyo biziriko sinabyishyiramo mba ndeba yewe bitanambira byakubera reka nese ubuze ufite udusatsi kwa kundi abakobwa babigira gutya batwerekeza inyuma mama we ukuntu byaba bisa neza ngo hari ibara ritana ntibyambera byakubera ndakurahe nukuri banza wimwere ku gafanta ubwo ariko tugenda tunaganira n'ubundi byinshi ndarindi kwibaza twameshe twakubera harya buriya amarasta amadrede ibintu by'abarasta urabizi mbibwiwe n'ikiza ariko sinigeze ngera no muri iyo iterambere rimeze riko naho ndi ndashimira Nyagasani abarasta ni babantu bafite imisatsi babagabo bafite imisatsi izinze ubona igwa mu bitugu ari abagabo yego nabishobora njya mbabona ariko nkavuga nti buriya yabishakiye iki abo nibo barasta ngo buriya ngo bakunda Imana cyane singiye guca imanza yego niyo zabayo ariko nanone umuntu niwe wihitiramo ibyo se ntago bembamo mba numva ntabijyamo yego iryo bara ritambera nzahamukundi gusa izanyihere iherezo ryiza niba yarashimye ko nagira ese uwo murasta aje kugushaka ntago wabyemera ngo umubere umugore n'ubundi iyo umuntu agukunda abakunze n'ibyawe byose yego ibyo wamusaba ubwo n'ubundi yabyubahiriza niba yumva nkunze nanjye ibyo nzamusaba akabasha kubyubahiriza ubwo niwe mukunzi wanjye niwe twabana nanjye kugira ngo nemere ko yankunze abikunze atari ukugira ngo andebe icyo atari ukuvuga ngo wenda namushakagaho iki yego majije kukibona majije kukigeraho ngomba kumutera umugongo oya uwo muntu niwe navuze ngo niwe waba ari umukunzi wanjye by'ukuri yaratoranyijwe n'iyandi uzi ukuntu bavuga ngira misatsi y'abarasta ngiyogoshe ese ntabwo bizi muri Bibiliya Samusoni ntuziko bamwogosha umusatsi imbaraga zose zikabura ngaho rero ase nk'umukristo muzima ntabyo uzi Delila ntabyo ubwo umurasta bamubwira ngo yiyogosheshe uko bigenda kose ubwo niwe ubuzi ko yabishyizeho uko byamugezeho ariko we wamwemera yabyikuraho n'ubundi yababaye umufana wanjye n'ubundi n'ibyanjye musaba ibyo nkunda nibyo agomba kubahiriza akabyihuraho niwe ubuzi ko byamugezeho ubundi akayoboka n'itorero nsengeramo harya usengera muri ndi umwangirikani angirikani yego none se ubwo umurasta uramwemeye uravuze ngo yaba abaye umufana wawe utandukanya gute umukunzi w'umufana nkuko ngenda umufana cyane wawe number 1 vuga ngo number 1 ni ngewe n'umugabo wawe muzashakana uzabitandukanya ute n'umugabo wanjye tuzashakana uwo nguwo nuko nabona ko n'ubundi yanambyeho akankurikirana by'ukuri n'ubundi akaba yaza no kunyereza mbere mu muryango mu rugo akaba akagukorera ubukwe akankorera ubukwe ugakoresha ibyo birori n'ubundi bugatahwa n'ubundi bikandikisha amateka
amateka akiyandika ntakiyandika n'ubundi tukajya imbere ya nyagasani tukabisinyira akabisinyira ko nkunze by'ukuri atabihaswe n'umwana w'umuntu atari ukugira ngo agire ibindi ankurikiranaho ariko mu biganiro byinshi dukunda gukorana ukunda kuzanamo ngo hari ibindi bintu ngo bagukurikiranaho ngo akaba yagukurikiranaho ibindi bintu n'ibiki hari ubwo yavuga ati runaka atunze ibi n'ibi ni umukire kandi ubanza ufite amafaranga kandi gogo ufite amafaranga ufite nyagasani ufite Yesu aba afite byose ubwo barambwiye ngo ufite n'amasambu menshi nibyo ayahari ndayashimira Uwiteka nta n'atanu natanzeho nayo arampagije mu buzima mbayeho bukomeze kandi n'ubundi ntiyabura kuntunga yego ukimerera neza nkimerera neza tukigera hano uyu munsi hari umuntu waje avuga ati ese gogo atuvuye muri Amerika ati numvise ngo gogo yagiye mu mahanga ngo byagenze gute gogo kutatubwiye wagiye mu mahanga rakada ntaho nari nagera naho nzi rakada n'ubundi ururimi ngo ni inyama yigenga ntibabura kuvuga izabo nizaho hari ubwo bambaza ngo ubundi ujya kugera muri ziriya nzego byagenze bityo byanyuze hehe kuki utanshyize muri uriya mwanya ngo nkubere umufana ngo nzajye nkufasha mbega ati ngewe kuki utantoye ngo tuzajye tujyana tujye tugendana ni yewe ni nanjye nabibonye gutyo ni n'Imana yabikoze sinarinze ko nzahagera na hariya ese gogo ugereranyije ubundi ugeze mu mahanga